Imana bujya mwisi hari abakozi b'Imana bukuri nabi binyoma batagendera kundamu cyangwa se kunda arazarambwa ati Imana yambwiye ngo ugende kuri Banguka ngutabare niho uzakirira kuri Banguka ngutabare umuhanuzi yarari hehe umuhanuzi ari iwacu cyangwa ubwo niyo yaravuye ansanga mu kagari ka Kizura umurenge n'igikunda mvura akarere ni Rusizi amaje kwansambwa ati genda Kigali nibwo bwa mbere n'impegeze simpazi n'ubu ngo ni nk'imwe ya Mose ndaha wibera se gusengera abana b'Imana abagiye bamitifuza bitandukanye Imana inegeje kuri uyu musozi nacyo nkagikora nuko umusumva n'umuvandimwe hano wari uri muri buhamya umusozi w'amateka kandi ni umusozi ufite izina ku banyamasengesho bazi Imana baboneye kuri uyu musozi urabona ko harimo umuntu w'umunyamasengesho we yafashe irangi agenda yandikaho amagambo yo muri Bibiliya ni ikigaragaza ko uyu musozi ari umusozi nyine w'amasengesho ni umusozi witwa Banguka ngutabare buriya sohora hari ababyeyi najyaga nzamukana hano nkabazana kuri uyu musozi hanyuma tugasenga hari umugore umwe w'umuntu ukomeye mu gipolisi wenda araza kubyibuka simuvuze mu izina aherereye mu karere ka Bugesera yaje hano aje ngo dusengane Imana aturutse mu Bugesera aturutseyo araza ngo dusengane Imana ndamubwira ni hari ibintu bibiri Imana ikoze muraturanye kandi uwakuroze atuye hanaha inamumbwira n'amazina sanga ndamuzi ni n'umuturanyi irambwira ati wamusabira icyo ari nkawe bani nk'umutego w'Imana yarishatse kumpereza ntiwasabira umuntu urupfu bitewe naho nawe ubuzima bwari bwakugejeje nge narambwira ati ngiye Irembo ryera TV Irembo ryera TV Irembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye tubabwira ngo mukomeze kugira ubuzima bwuzuye ni hano kandi mwahageze nyine ni ku Irembo ryera tugusabye wowe udukurikiye ubishatse cyangwa ubishimye gukora subscribe dutangiye urugendo rukomeye cyane rwo kujya kuri wa musozi ariko ni mu kiganiro imboni y'umuhanuzi iyo tuvuga rero imboni y'umuhanuzi na hahandi tugenda tukareba abantu babakorana n'Imana bakatubwira aho ibihe bihagaze uyu munsi uko amateka ameze uko aho tugenda twerekera naho isi yacu iri kugana ya none turi ku musozi muremure ngira ngo wenda twitegeye umujyi munini cyane umujyi ufite ubwiza rwose umujyi urebeka neza turahitegeye cyane ariko witubaza ngo ni uwuhe mujyi witubaza ngo ni uwuhe mujyi ariko ni ahantu heza cyane turazamutse ku musozi tugiye kureba umukozi w'Imana umuhanuzi ufite amateka akomeye umuhanuzi bita Ezekiel twavuganye nawe atubwira ko ari ku musozi turavuga ngo reka tujye kumureba tumusure tumuganirize kandi nyine aha ku musozi niho tugenda tubonera amakuru menshi amakuru aturuka ku Mana ariko ndabona ngira ngo cameraman ndabona umukozi w'Imana bita Ezekiel afite n'inkoni nk'imwe ya Mose ndaha wibera se gusengera abana b'Imana abagiye bamitifuza bitandukanye Imana inegeje kuri uyu musozi nacyo nkagikora nuko umusumva n'umuvandimwe hano wari uri muri buhamya arimo aranyibutsa mbwira ngo hari uburyo mperutse kumusenya ngo none Imana yakoze ibitangaza bikomeye oya Imana irimo irakora imirimo ikomeye cyane nanjye narinje gushaka Imana ariko mbyungukiramo kuko bambwiye ko utuye no muri aka gace noneho ndavuga reka nkuvugishe ubwo rero nanjye mbyungukiyemo nteye ibuye byica inyoni ebyiri niko bajyaga bavuga mu Kinyarwanda ariko ahantu haraterera aha hari abadamu bahazamuka ubu cyangwa umuntu utwite ariko ndabona abantu iri ni itorero ryawe
Beka. Aba naba baje gushaka Imana. Ubu wabasengeye babatuyeho Imana. Bakoze b'Imana. Amahoro. Mumeze mute? Murakomeye. Cyane twari tumaze kuzamuka umusozi muremure nyine aho twarimo tugenda twerekera ahantu n'umusozi muremure n'umusozi bawita Banguka gutabare n'umusozi uriho amateka akomeye cyane n'umusozi uriho Imana abantu bahabonera ibitangaza. Turahageze rero tuhasanze umukozi w'Imana Ezekiel n'umuhanuzi umaze kumenyekana cyane n'umuntu Imana ikoresha. Tubahaye ikaze mwe mudukurikiye ku irembo ryera tunabibutsa gukora subscribe ndetse na comment. Ariko hari n'abantu bajya bavuga bati ese kuki mugiye ku musozi abantu bakagira gutete ko ku musozi muhagaragaje kandi ari mwibanga badakwiriye kuhamenya. Uyu munsi abapfumu ibyo babishyira kuri televiziyo. Abarozi basigaye baroga bakabishyira kuri televiziyo cyane. Ntabwo rero Imana tuzagomeza kuyihisha mu kabati. Reka tubwire ko dufite Imana ikora, tubabwire ko Imana ifite imbaraga. Ezekiel amakuru. Turashima Imana yaremye ijuru n'isi, kandi dushimiye Imana yemeye ko duhumeka umwuka bazima. Asante sana. Kubw'imbaraga zayo no kubw'ubutware no kubw'inkoni yayo y'icyubahiro ikomeje kudutunga. Amen. Ariko hari inkoni tuza twakubonanye. Iyi nkoni iyo nkoni ifite ubuhe busobanuro ko ndeba ari inkoni yanoze neza wagira ngo wayisize urukamiro? No kuvuga ngo iyi nkoni ni inkoni nitwaza iyo ngiye ahantu gusenga mu musozi. Icyambere nayitwaje kubera ko ari igihe mu musozi uhahurira n'abantu batakebwe, umuntu akaba yashaka kugusagarira. Ariko iyo umuntu abonye ufite inkoni iramukanga, icyo ni icyambere. Icya kabiri ho nayitwaye nk'inkoni yo kwizera, kuko Mose Imana yaramubwiye ngo icyo ufite mu ntoki zawe ni iki? Arayisubiza ngo ni inkoni. Ahita avuga ati yijugunye hasi ngo ya nkoni ihinduka inzoka. Ni muri ubwo buryo jewe nyitwaza n'ibyo bintu ko ari bibiri. Ubwo abantu bakubonye ntibagira ngo urindwanye kandi uri umuhanuzi? Biterwa, uri mu mwuka yabona ko ntari indwanya, uri mu mubiri rero we yabona ko ndi indwanya, kuko ntabwo twahura uri igisambo musagara ushake kunyaka ibyanjye kandi mfite inkoni ndike kuyikuvutura gusa gukubita nyine. Rero ujya mu mwuka no mu mubiri se? None se Bibiliya si ivuga ngo ibitugu by'abapfapfa babihata inkoni se? Waba ari umupfapfa? Wari umupfapfa. Agakubitwa koko. None zubwo yaza kumfata ubushize bigeze kunyiba banyibira iyo nza kuba mfite inkoni ugira ngo abarayijyanye gutyo gusa ntaba yarajyanyemo byibura n'agakoni kamwe umuntu amuvutuye cyangwa akaba ari wiyinyaka kayimvutura bitewe n'imbaraga yabandusha. Ariko tuba mu mubiri kandi tujya mu mwuka ruko turi no mu mubiri. Ntago washaka kubabaza umubiri rero. Urahumuriza Imana warangiza ugahita uvuga tereka banze nkukosore dore ibintu wigize. Ashatse kuntwara ibyanjye kereka aje ari uwaturagakiza. Buri hari uwigeze kuza hano aratujijisha mu kagurupe kari karimo hano, ijwi ry'Imana irambwira ngo dore uriya ni umujura. Mpita mugana Imana irambwira ngo uri umujura, kandi nudapfukama hano ngo ukizwe ngo uhaye iminsi 3 nudapfa urafunga. Iminsi 3 yararangiye numva ngo bamufunze. Cyokora afunguwe yahise agaruka aza gupfukama hano aranshakisha, araza mwatuza agakiza, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ezekiel, nawe uyu musozi ukunda muzihe mpamvu? Uyu musozi ni umusozi w'amateka, kandi ni umusozi ufite izina ku banyamasengesho bazi Imana baboneye kuri uyu musozi. Urabona ko harimo umuntu w'umunyamasengesho we yafashe irangi agenda yandikaho amagambo yo muri Bibiliya. Ni ikigaragaza ko uyu musozi ari umusozi nyine w'amasengesho, ni umusozi witwa Banguka ngutabare. Buriya hariya muri ruriya rutaremo haramo imbere niho ninjiye maririmbira ka karimbo kava ngo mbese Mana uranyemera, niba unyemera ubimbwire, yewe niba unyemera ubimbwire. Ni hariya burana ubwo rero ni umusozi jyewe nawusengeyeho mfite ibibazo ndaruhuka mo hano muri rabenga ryiriya hepfo
hariya nahazamutse nkeneye inkwano ngize amahirwe Imana impereza inkwano. Uyu musore ubona sinzi niba ari umusore cyangwa ari umugabo yari yicaye aho ngaho hari uriya musore yicaye, hanyuma sinzi ukuntu naturutse yarambona abantu bamufashe nk'umujura nk'ibandi, mbonye bamufashe nk'umujura nk'ibandi mitanza nyine ndabegera nsanga bamwambuye ibyangombwa n'ibiki kubera ko mba nitwaje n'agakoni, ndaje ndababwira nti mureke mbanze mbaho ubutumwa bw'uyu muntu. Uyu muntu rero mubwira iki Imana ivuze, mubwira ko n'ukuguru gukize, ariko ndashimira Imana ko mbona ukuguru ubwo duherukana byari bimeze nabi muvandi, ari bimeze nabi, ariko ndashimira Imana ko Imana yadushoboje kumukura mu maboko y'abo bantu y'abo bazima batakebwe, twamara kumukuramo hanyuma y'isezerano Imana imuhaye iryuko imukijije, nawe ibyo ngibyo murabyibonera. Rero nishimira Imana, urumva kuri uyu musozi nkomeje kuboneraho ibimenyetso n'ibitangaza bihamya gukora kw'Imana. Muhe mikoro uwo muntu nawe twumve, witwa nde, waturutse he, duhe amateka y'ubuhamya bwawe nawe mbere yuko dukomeza. Nitwa Nzacahayo Fideli, naturutse mu karere ka Rusizi. Ubwo nari ngwaye kugura imyaka hafi mu 10 naravuje byaranze, nta bitaro ntari naragezemo. Sa n'uwicara hariya uko kugura abantu badukurikiye tujya tubabwira Imana ngo Imana irakora, ugasanga bagiye impaka. Naye narakuvuje ntaho nari naragenze, ukuraho ikirenge ukuremo iyo ntuzu ukubereke rwose. Naturutse Icyangugu, Cyangugu barafashe cyane, barandoga bamaje kunda kuguru ndakuzereza kwa muganga, nta bitaro ntazengurutse kuguru kuranga, ku buryo nagezeho ndagenda nibera mu nzu, baje kwibera mu nzu ntanasohoka, bwo kwituma nitumaga mu nzu, urumva nari ikimuga. Imana rero itagibura ukigenza, ubwizana umukozi w'Imana. Bujya mu isi hari abakozi b'Imana bukuri nabi binyoma batagendera kundamu cyangwa se kunda. Arazambwira ati Imana yambwiye ngo ugende kuri Banguka ngutabare niho uzakirira. Kuri Banguka ngutabare umuhanuzi yari ari hehe? Umuhanuzi yari iwacu Cyangugu niyo yaravuye. Ansanga mu kagari ka Kizura, umurenge n'igikunda mvura, akarere ni Rusizi. Amaje kwansambwa ati genda Kigali nibwo bwa mbere n'impageze simpazi, n'ubu ngubu ntiwambwira ngo inzira kujyanye yakugeza, inzira kujyanye yakugeza. Nange nyine barantege amaje kuntegera aboneka mu muntu hazi, aranza nashitsa muri Nyabugogo mpageze Imana ikora mu motari, umotari anzanira ubuntu ngiza hepfo, nazamuye hepfo n'abagabo bageze muri 4 bangeza hano ahangaha ku muri Rutare. Ubu Rutare n'Imana yarunzanyemo ubundu bamo nk'iwanjye, ndararamo hirigwamo n'abakozi b'Imana bukuri bakazanira ibyo kurya, umva nta kibazo imba mfite. Ubwo rero uyu mukozi w'Imana Ezekiel yasanze hano bamfashe nk'umujura, bamfashe nk'igisamba nk'amayibobo waje kubambura, ku buryo n'inkoni zari zigiye kuvugwa Imana imukoreramo aho yari. Aradasanga hano, amaje kusanga hano ati umuntu ntabwo ari umujura, ati nimumva ko Imana imuvuzeho. Babarandetse ibyangombwa bari bamaje kubinyaka, ambwira aho iby'Imana imvuzeho ku buzima bwanjye. Arambwira ati Imana guhera ubu iragukijije, ati ngiye kugusengera Imana iragukiza. Yarapfukamye aransengera, amaje kunsengera abantu byangombwa bamwe batagera kunsaba imbabazi, nagumye ahangaha muri Rutare. Arambwira ati uzageza umunsi wo kuwa mbere, ansengera ari ku cyumweru, ati umunsi wo kuwa mbere uzaba uri gushinga, uzaba uri kugenda, uzaba uri kumva muri wowe ibyiringiro bitangiye kugaruka. Ubwo wa munsi yampaye niko byagenze, navuye hano njya kwigurira icyayi yopfo, ndaza nsubira muri rwa Rutare. Ndashimira Imana n'uyu mukozi w'Imana, Imana izagomeza imwongerera amavuta, imwongerere n'urukundo. Burya ntiwakorera Imana udafite iki urukundo. Yagiye ampereza kuri duce afite nanjye nkaryaho, ambamo nyine aba nk'umuryango wanjye, icyo ndakimushimira. Ahanga ndashimira Imana rero ko numva imisonga aragabanutse, ubu ntaho ntagenda n'ahatarangaye ndamagenda, numva urugendo narukora, sibyo ko nta ndamenya muri Kigali, ariko gukira narakize. Icyo nsigaje ni ugushaka utwondya nyine nkiyondora, nkongera nkongera ngasubira ubuntu, gukira narakize. Ibyo mbishimira Imana, naje mushimira ko Imana agomeza kumushyigikira, ikagomeza imugaragariza n'abandi bameze nkanjye, nayo ikagomeza Imana ikagomeza ikikorera. Tukugarutseho wavuye Cyangugu ryari? Ubu hano mpamaze ibyumweru 2, iki cyumweru ni cya 3. Imana yari ikubwiye ko uza kuri Banguka ngutabare, ati niho nzagukiriza. Yanamubwira nuko hari umuntu bazahura, ntiyambwira ko ari umuntu tuzahahurira, iranzana bantereka hano barigendera. Ariko Imana ishimwe cyane,
Imana ni umukozi w'umuhanga iraza uratega ugeze Nyabugogo umumotari aranzana yanzanye nta mafaranga ashitsaho hepfo ni nawe washabiye ubufasha mu bagabo baranzamura banshyira hano none se bagushyira uwo motari se nta na nimero ze wasigaranye urabona nomero ze nari kuzisigana nuko nandi kuribwa ukuguru ko ari kubyimbye ibyo kumbwira ngo nange telefone yange narayisize ubwo nase nari kwibuka nomero nari kuzamuhamagaza ikisi hako nta telefone nari mfite n'ukuguru kumere nabi nyine baranteruye none sibaza umuntu baje bateruye ubwo nari kwirwa mbaza nomero nzi ko nzakira ubakaguru wakanyaganyiza gutya se kuguru nta kibazo umuntu nashize numva nta ribi hari agakorasi kajya kavuga ngo mumvugire ngo Imana ujye ni mumvugire ngo Imana yo kabyara Imana yo gaheka ni mumvugire iyo Mana Imana ikura ku cyavu Imana ikuri upuntu ni mumvugire iyo Mana Imana yo gaheka Imana ikiza abagwayi ni mumvugire iyo Mana Imana ikiza abantu abarozi bamuroze ni mumvugire iyo Mana Imana ikura ku cyavu Imana narayibonye ni mumvugire iyo Mana Imana yakagiriye Imana iratabara Imana ikiza abagwayi Imana ikiza abantu Imana mwongera mutima Imana ishobora byose Imana yambika Imana ikiza abarwayi ikora imirimo Imana yo kabyara muyivuge neza fasha tuyitambire tuyivuge neza imumvugire ngo Imana imumvugire ngo Imana amini haleluya ndafashirwa Uwimana yahetse ku mugongo wayo azarinda saza ngari kumva umunyenga Uwimana yahetse ku mugongo wayo azarinda saza ngari kumva umunyenga Uwimana yahetse ku mugongo wayo azarinda saza ari kumva umunyenga ngo Uwimana yahetse ku mugongo wayo azarinda saza ngari kumva umunyenga Uwimana yahetse ku mugongo wayo azarinda saza ari kumva umunyenga Haleluya amen haleluya amen Mana ndayishimira cyane Mana ndayishimira cyane ubu gutya ndi hano nari umugabo nari mbyaye kabiri mfite abana babiri kandi nibyo byose mfite abana babiri ubyibitseho ubwo nyine byari bikomeye mu rugo yari urugamba kumva umuntu w'umugabo nyine userukira urugo yararyamye hasi amaze igihe kirekire agwaye ubu mbese ngiye ibyishimo numva muri ngewe binyuzuye niba abana banjye nibaza ku muryango ariko Imana ndayishimiye cyane ko igikura umuntu ahantu hakomeye haleluya Imana ndayishimiye cyane haleluya Imana ishimwe cyane wagize gutya rero ubona iki yarasenze amaze gusenga so kuko ari kumeze ubwo turageraho gukira ubu burozi waraburiye cyangwa warabusize ubu burozi narabutarutse iyi ni imitego y'imiterukano ku buryo umukozi w'Imana arambwira ati ibi ni ihembe baguteze mu kuguru ambwira ati se koko rizahazakira ubundi ngewe mu rugo ho naryamaga byasanga habe hari amazi nibase amagono yarazaga mu mazi kubera ubushyuhe kubera kundya amazi mu minota ingahe akababaye nk'amarike bakamena agashyiramo ayandi kitse hano rirambwira uburyo banteze ambwira ayo mahembe ambwira mu rugo ambwira ivoka iri mu mbuga iwanjye munsi y'inzu numva ko uyu muntu afite icyerekezo ndavuga ati koko reka ashobora kuyireka ariko byose Imana igibikuramo ubasha n'ubwayo Imana yari yamubwiye yuko igiti cyavoka gusa cyavoka ubwo mpitamenya n'uburyo ugomba kukirindamo mpitamenya uburyo ugomba kukirindamo ako se bwiza ukuri cyari gihari igiti kirahari kandi n'ivoka ahubwo bazirya ahubwo kirahari kirahari umuntu yereka igiti cyavoka ari hano cyane ku giti kiri icyangugu Imana ndayishimira cyane rwose igikora imirimo n'ibitangaza ubu nanjye ari ginza nica nkavuga ati ntacyo niyo ntakongera kuhatura ariko umuryango wanjye nzawukurikirana yenda uzi kuba abana bakura mu rugo bagakura bupfubyi bagakura ntibabaye imfubyi ntupfuye n'ubundi uri aho ngaho ugiye kurushya umuryango n'ababyeyi kandi wari umuntu ukomeye wo kwikorera Imana ndayishimira cyane ko yakoze imirimo n'ibitangaza.
Yesu aguha umugisha. Izo ni imbaraga z'amasengesho. Reka musubiza sano naho wicara tuvuge ku mbaraga z'amasengesho, hanyuma niyo wakwicara aho hejuru ntacyo rwose. Ezekiel musubize mikoro tuganire. Mana ndagushimiye ariko mbere ya byose ku mbaraga zanjye ntacyo nakwishoboza, ariko ndagushimiye ko imbaraga zawe zikomeje kugaragara ku buzima bwanjye. Yego, izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Nongeye no gusengera abafite umugisha wo kudukurikira muri aka kanya. Ta elela shogere bimone stando enimazoreri. Urakoze Mana. Uko wiyeretse uyu muvandimwe umukuye icyangugu, ntamuzi nawatanzi atanazi ko tuzahura, nyemerera uba ariko wiyereka umuntu wese udukurikiye. Hari urwaye umugongo, hari udafite apeti yo kurya, hari wabuze ibitotsi, hari urwaye ibisazi, indwara zose zijya zitera ubwoko bwawe. Ndi kuri uyu musozi ndazisenya, ndagamburuza imigambi y'umwanzi kubera kuri Uwiteka. Ukomeje kuntungura, unyiyereka kandi ungaragariza ibimenyetso n'ibitangaza kuri kumwe nanjye. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Nanjye ndetse n'uyu turi kumwe n'iki kinyamakuru dushoboze guhora turi imbere yawe kandi dutunganyije twejejwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Urakoze cyane Ezekiel. Hanyuma ubu ibyo kukubaza ni byinshi. Isanduku y'Imana yagarutse mu murwa, yagarutse i Kigali, yagarutse mu Rwanda, yagarutse ku buzima bwanjye. Kandi hari ubuhanuzi hano biravanga abantu bagiye baza gushaka Imana. Uyu musozi weho uwumenye hashize igihe kingana iki? Ngiye uyu musozi nawumenye guhera 2014. Uyu musozi nibwo nawumenye. 2014 nibwo nawukandagiyeho bwa mbere. Twajya tuwusengeraho rimwe na rimwe tukaharara. Buri mu gitondo guhera iyo myaka yose, buri mu gitondo kereka iyo mfite umunaniro urenze cyangwa ndwaye, ariko buri mu gitondo nzamuka uno musozi nkaza gusenga. Urumva ko hari abari gute. Haleluya, amena, amena, ndakwikirije, amena. Imana ikoze ikintu. Amena, amena. Mugenzi wanyu najya atera hariwa mujye mumwikiriza. Mujye mumwikiriza. Niba haleluya nta nzoka itera, ikaba nta diabete, ikaba nta sida itera, mujye mumwikiriza. Niba mwumvise ayiteye, mujye muvuga ngo amena, izina ry'Imana ryogere. Ikindi abarokore mufite ingeso yo gusengana ubwoba. Ubwo ndi kubwira ababene data bari hano ku musozi. Hari abagabo bangahe bamanutse hara wababonye? None abarokore bari hano bose bahise bagenda. Dusigara ukunguko. Ndibaza umurokore uturukiriya akazamuka uno musozi afite ubwoba ngo ari gusenga Imana. Imana y'ubwoba ibaho? Ntago Imana y'ubwoba ibaho. Ndabirebye n'abana barokore baracya. Mwaretse bagufata ukajya guhamya imbaraga z'Imana. Oya nta n'uwana gufata. Sibyo? Ubusa nk'uyu nguyu duhurira aha ngaha. Sibyo? Sinari imuzi nawe ntiyaranze. Ariko nari nje mbona ari mu gikundi cy'abantu bashaka kumugirira nabi. Bari bamwisu igisamo. Nese umuntu urwaye ukuguru kwenda guturika arakwiba niyirukanka agucikire. Mwene da urumva yagucikira umuntu urwaye ukuguru. Abarokore natwe reba ukuntu ukuguru kumeze kandi ari imbaraga z'amasengesho zitumye kumera gutya. Ngiye mubona urabona ko ari kwarashwanyutse nyine. Reba nawe hera hano urebe. Uhita ubibona ko ari kwarashwanyutse. None ufashe umuntu nk'uyu aho kugira ngo ugire ikintu umufasha, uramufashe umwisa umujura. Umushize mu gikundi ngo nazana ibyangombwa kubera ko umubonye gutya. Hanyuma mageze kubera ko niture hano muri izi karitsiye biranaboneka ahubwo ntibanandeka. Reba nk'umuntu ufite inkweto zimeze gutya. Sibyo? Ngizi. Ubuzima bwaramucanze, arimo arapfundikanya nawe ubwe byamucanze, ugahita ugereka ukamufatanya n'ibibazo afite, ukabona aho kumwita umujura. Icyakora icyo nshimira Imana nyimara kuhagera, kuko Imana yampaye igikundo cyo kumenyekana hano muri uyu musozi. Abenshi baba banzi runaka, banzi ari hano mu mudugudu baranzi, nta muntu ubutanzi hano kuri uyu musozi. Rero mageze ndababwa rero mureka mutega amatwi mwumve icyo Imana ivugana n'uyu muvandimwe. Bakimara kumva Imana imuvuzeho, bamureza ibyangombwa bye baramurekura, hanyuma ahubwo turasenga maze kumusengera ndigendera nubwo nari nzi ko hari bizakurikiraho. Shimishijwe n'Imana rero mu mutima wanjye yo kubona ukuguru kwe kwarakize,
ubonye ukuntu agukubita hasi uranarinzi ko akirimo impungenge z'uko kugize ariko uburyo abyiniye Imana byonyine biranshimishije. Rero uyu musozi nkumazeho igihe kirekire, uyu musozi nagiye nkuhanuriraho abantu, ibyo mbahanuriye bigasohora. Hari ababyeyi najyaga nzamukana hano nkabazana kuri uyu musozi, hanyuma tugasenga. Hari umugore umwe w'umuntu ukomeye mu gipolisi, wenda araza kubyibuka simuvuze mu izina, aherereye mu karere ka Bugesera. Yaje hano aje ngo dusengane Imana, aturutse mu Bugesera, aturutseyo araza ngo dusengane Imana. Ndamubwira ni hari ibintu bibiri Imana ikoze. Icyambere, Imana iguhaye urubyaro. Kabiri, uwo mugabo wawe Imana imuhaye ikibari cy'iteka, mu kazi baramusezereye, imukuzaniye iruhande, agiye kuguha keya, agiye kugukundwa kaza, ibitangaza by'Imana bigiye guturika. Mu minsi ishize ndi guhanura ubuhanuzi bwa Yago, nibwo uwo muntu yampamagaye arambwira ati Ezekiel, uri umuhanuzi, nongereho ngo uri umuhanuzi, uri umukozi w'Imana, njyewe ndabiguhamije. Ndamubaza nti gute? Arambwira ngo icyo nkubwiye cyo nuko uri umuhanuzi. Ndavuga nti mbabarira umbwire kimwe cyangwa bibiri bikwemeje ko ndi umuhanuzi. Arambwira ngo wampanuriye ibi, none uko ari bibiri byarasohoye. Mpita mwana nti hanyuma yuko bisohoye Imana iguhaye n'urubyaro, ubu narwo narutegereze kubera imbaraga z'Imana. Mureke rero tuvuge Imana ikora imirimo n'ibitangaza, tuyihamye ukwiri, tuyogagize ukwiri, kuko byanga bikunda. Wakoze cyane kubivuga. Sarongo aragaragaza abo yafatanyishije ibitsina, siko bimeze ntimujya mubibona. Abandi nabo bakajya kuraguza, bakagaragaza ngo bari kwihindura inzoka. Kubera iki twebwe niba Imana yadukoresheje ibitangaza, abo ngabo ibitangaza byakoreweho bataza ngo bahamye imbaraga z'Imana, gute tuzemera ko abantu bakomeza kwizera ibitangaza byo mu bapfumu kandi n'Imana yacu igikora ibitangaza? Mujye muyigaragaza ukwiri, azashima Imana, avuga ngo ngiye mvuze Imana nabonye kuri uyu musozi hari ishimwe, nubwo bamwe batabyemera, ariko hari babiri Imana yakorera igitangaza iciye muri ibyo bitangaza. Oya, abantu benshi bakunda urabona inda yazambara ubusa kuko zigaragaza umwuga wazo. Yego. Abantu bose, umuntu wese yambara bijyanye n'ibyo akora. Ni guke abantu badakwiriye kwambara iniforume y'ubumana ngo bagaragaze Imana yacu kwikora. Ndashaka kubona uyu mwene data Imana yamuhindurira amateka bikagaragara. Yo kabyara inyemerere hano turi kuri iyi kamera, azongere kuza kuri iyi kamera adafite iyi pantaro imwe. Ubwo ni ibintu ndi kurema kugira ngo bizagaragare n'abantu badukurikira. Ni ibintu ndi kurema, tuzongere kubonana ataryama muri aka gapira. Imana yigwatirize mu bumana bwayo, mu mbaraga zayo, mu mavuta yayo. Iryo ni isengesho ngusengeye mwene da, ni isengesho ngusengeye. Ndabitegetse, umwanditsi we yaravuze ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, toke lebenestando elma, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu. Haguruka ugende. Ubwo wahagurutse witegure kwakira ibitangaza biturutse ku Mana. Niryo natuye. Kandi Imana irakora. Ndabyatuye nk'umukozi w'Imana. Imana irakora. Turi hano k'uyu musozi aho Imana ikorera imirimo, birumvikana, kandi Imana igenda ikora ibintu bidasanzwe, igenda igukoresha. Niki Imana iri kuguhishurira ubona kiri vuba? Njyewe mu gitondo nibwo nari nifitiye ibitekerezo byanjye byo mu mutima, ndi kwiyumvamo guhishurirwa ibihe by'amasengesho bidasanzwe muri icyo gihugu cy'u Rwanda. Njyewe ndi fiyeri yo gusengesha umuntu wese wumva ushaka ko dusenga. Ndi fiyeri yo kwakira umuntu wese ushaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, akatura agakiza, akajya mu rusengero yumva rumunogeye. Nge nsengera muri ADPR, uzashaka kunsanga muri ADPR aho nsengera azaze dufatikanye guhimbaza Imana. Aho azabona hamunogeye azaba ari hajya, apfa kuba umutima wiwe uwohotse gusa, kuko nawe nzategeka ngo jyaha
azajya habona hamunogeye niko Bibiliya ivuga. Rero Imana iri kumishurira ibihe by'amasengesho n'imbaraga z'amasengesho cyane cyane ku bantu bitwa ko bakomeye ariko itibagiwe n'aboroheje, kuko iyo abakomeye baciye bugufi imbere y'Imana n'aboroheje barushaho guca bugufi imbere y'Imana ndetse bakarushaho gutinya Imana. Ibintu Imana iri kuvugana nanjye ni ibintu bikomeye ku buryo iyo mbivuze abantu ntabwo babyumvise ibitekerezo byabo. Bamwe bumva ko ari hiti ndi gushaka, abandi bakumva ko ari irindi jambo wenda n'ikindi gikundo ndi gushaka, ariko mba ndi gutangaza iby'Imana iri gushaka kuri iki gihugu cyacu, iby'Imana iri gushaka ku Banyarwanda, iby'Imana iri gushaka ku banyamahanga. Irashaka ko buri muntu wese yihana icyaha n'igisa nacyo, akubaha Imana, akakira Imana ikora ibitangaza, akakira Imana ikiza amaguru nk'uko uyu mwene data imukijije, akakira Imana itanga urubyaro, akakira Imana ibohora, akakira Imana itsinda imbaraga z'ibyagusikamiye, ukakira iyo Mana. Nibyo Imana iri kumishura, nibyo Imana iri gushaka. Imana ntishaka abantu bari gusenga amasengesho yo gutera waraza. Hari amasengesho ya waraza, ibyo ngibyo ntabwo Imana ibishaka. Irashaka ibintu biriyo, biri ku murongo, bifite imbaraga, bigaragarira amaso y'abantu kugira ngo abantu bahindukirire Imana. Ibyo nibyo bizatera Imana gukora imirimo n'ibitangaza hagati muri twebwe. Imana ishimwe cyane. Uwo musore ukibira usize warasengaga? Narasengaga, nasengeraga mu idini rya ADEPR. Ndi umwa ADEPR. Paruwasi yanjye n'igikunda mvura. Umudugudu ni Mutonga. Niho nasengeraga. Nari umuririmbyi. Ndi n'umucuranzi w'urusengero rwa ADEPR Mutonga. Umva nari umukozi w'Imana, nari mfite groupe nari nyoboye abantu 40, groupe abahetse. Urumva nyine Satani nyine ntajya bura uko atera. Nibyo byose twakoraga duhamya Imana, Satani igomba kubigira mu ifuhe. Buriya ibitaro bajya babanga ibitaro birarutana, ubwo Imana yarabonye ko ahanga ariho ngomba gutabarirwa, ubwo niko Imana yari yabibonye nako yari yabigiye. Umaze kuva aho ngaho se uba abantu baguhamagara banagusura ni bangahe? Kuva nahagera nta muntu waho uransura, yuko mu buryo naje nyine ari ku murariko w'Imana, naje nta muntu numwe, yuko uwanzanye waje kundeba anzaniye ubuhamya. Imana ibyo yamutumye yaje ambwira ko nta muntu numwe mu muryango, kubera ko ibyo bandoga bituruka he mu muryango. Ugomba kumenya aho nzaba nagiye, ko ngomba kuza nkaza nkaguma hano kuri uyu musozi. Ubundi Imana ikagikoresha abantu, ifite abakozi benshi bakajya baza akasanga hano. Kakoze kuva nahagera ntabwo ndaburara cyangwa se mbwirigwe. Oya, mu by'ukuri uranabyibushye. Abakozi b'Imana baraza bakandeba hano, bakampa ibiryo, bamwe bakamanura mu ngo zabo nkajya kogerayo, nkagaruka hano kabisa nta kibazo kindi numva mfite. Ahubwo Imana nyine bigomba gukora ibintu ku buryo umuntu azashikayo nabwo bagafatwa n'amashanyarazi. Niwe wabikoze we akifuza kuba yaza kugusaba iki? Imbabazi. Ubu nta kintu se Imana irakubwira ati uwabikoze nanjye mugenje gutya, cyangwa azaza apfukama imbere yawe yikubita imbere yawe avuga ko Imana ari yera? Imana ngiye yarambwiye, irambwira ati wakuroze muraturanye, kandi wakuroze atuye hana, inamumbwira n'amazina, sanga ndamuzi ni n'umuturanyi. Irambwira ati wamusabira icyo ari nkawe, bani nk'umutego w'Imana yarishatse kumpereza. Ntiwasabira umuntu urupfu bitewe naho nawe ubuzima bwari bwakugejeje. Nge narambwira ati ngiye ikintu ushaka Imana izamufasha, izamusange mwisangire mu nzozi, ntizirwe inanamutumaho n'abana bayo. Musange mu nzozi nirangizayo imutere gushaka urukundo, nimara kumutera gushaka urukundo imutere gushaka Imana, nawe asenge ibyo birozi bye noneho habizane abakozi b'Imana baba babitwika, babitwike bishye, ahinduka umukozi w'Imana. Nicyo ngiye numvaga namwifuriza, ni nacyo nange musabira kugeza amasambwira Imana ati Imana musange umucishe bugufi, amenye ijambo ry'Imana icyo rivuze, amenye gusenga nk'abandi, amenye guterana nk'abandi. Rega nk'abo ngabo nta n'ukuntu baba basenga, ntabwo baba basenga, nibwo baba banagiramo bagiye guhumanya amatorero, ugasanga yaje muri groupe arayihumanyije. Nicyo aba baruzi bagenda bakora mu nzu z'Imana. Nkumva ko Imana yari igomba kumwisangira, nta mwana w'umuntu musanze mubwira ngo Imana ngo irambwiye. Mwene abo ngabo ntibumva ibyo. None se ubu umugore wawe ntaraza kugusura? Nawe bwiwe ntaza honde. Wagiye umuciye? Nagiye mucitse ntaza honde. None se ngo ubwo ntiyahangayitse, ntiyagize ngo warapfuye? Wasanga yaramaze kukwerera ati buriya yarapfuye gutyo, niba utajya umwohereza? Sinabimwohereza gutyo nta telefoni byo gupfa byo. Wehe bamaje kunjyana, ubundi bamwuye mu rugo ari groupe, injyana ahantu nyine kwasengera Imana ibabwira uyu musozi. Bondi nabo basubiye mu rugo rero bajya bababwira gahunda yo kugira gute
yaho nagiye bo aho nagiye barahazi ubwo igihe ni igihe bazahagera buriya byose babiri mu morariko w'Imana bashoboye no kuhagera narakize neza twatumanukana icyo nizeye cyo nizeye ko urugo rwanjye nta kibazo rufite nanjye aho ndi kandi nanjye nta kibazo mfite. Wirarira ahangaha? Nirarira ahangaha hepfo harimo ahantu umuntu ajya kwiryamira kiryamira. Ubwo se ntabwo bufite ubwoba? Ntabwo mba mfite bitewe naho nge n'ibintu Imana yankoreye numva ntabwo nta n'igishyika mba numva ntabwo. Niba Imana ishoboye kuba yahagurutsa umuntu nijoro akaza ati Imana ikuntumyeho tukaganira twamara kuganira akagira ibintu byinshi bimwe muri bimwe ambwira yerekeranye n'Imana imba numva koko byose biri mu mugambi w'Imana ntabwo ngomba kugira. Yesaga umugisha reka nze bazaza kukureba. Ngiye ntekereza ko nimara gukira neza shoboye kubabwira icyerekezo bakansanga bamara kunsanga noneho nkajya napanga gahunda yo kumanukana nabo ngataha kuba bari bavuze ko ari umuryango wangize gutya n'imisi nabimaze iminsi njyamye yenda hari Imana ifite impamvu yatumye umukange atamenya aho ndi cyangwa se umuryango wanjye utamenya aho ndi yuko baza kubimenya kwihangana ntibari kukubona ntibari kukubona gusanga umudugudu wose bawunteje aho nsengera bahanteje ko usanga bari kuza kunsura buri mwanya bananyoherereza n'ibindi ubwo niyo mpamvu Imana yagize gute yabaye nkihagaritse ibyo bintu. Aya nibyo rwose nari navuga nti dusengera gato y'abantu badukurikiye mbere yuko Ezekiel nawe adusengera. Reka twubahe Imana dusenge. Mana yacu Mana nziza Mana nyir'ubutware Mana ifite imbaraga aya masaha turagushima turaguhimbaza tubanje kukwereka ineza n'urukundo ugira data mucunguzi mwiza aha hantu warahaturindiye waturinze nyaguhora ku ngoma ibigusha bibaha ahantu aha hantu bavuga ko haba abarozi bakavuga ko haba abajura ibyo byose agiye ubiturira nyaguhora ku ngoma ntibaje ngo badutere hano babe bahatwicira tubanje kugushimira ineza n'urukundo nta kuntu uri Imana itagifuha uri Imana itagifuha ntireba amoko ntireba aho umuntu aturuka ntireba naho umuntu avuka Mana ibyo ndabigushimiye cyane nsengeye n'abantu bari kudukurikirana aya masaha cyangwa se bagiye kudukurikirana naho ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo data mucunguzi mwiza wavuze ko nidusabwa tuzahabwa kandi uzizera umwana w'umuntu azavumwe kubera kuri Imana ishoboye byose urakoze urakarama cyane kubyumvisha bwa Yesu Kristo amen. Ezekiel turagira ngo nubundi niba hari icyo wabwira abantu ukibabwire hanyuma dufate umwanya wo gusenga dusengera abantu hanyuma nakagaruka. Icyo nabwira abantu cy'ingenzi nuko Imana iriho kandi izahoraho iteka ryose. Imana iracyakora kandi ikomeje gukora. Imana iracyumva gusenga, Imana iracyahamya ibimenyetso n'ibitangaza. Irashaka ko abantu bayizera bakava ku rwego rwo kwizera imbaraga z'ibikorera muri iyi si bakizera imbaraga z'Imana ishobora byose. Ndahamya nashidikanya ko Imana yamaze kugenderera u Rwanda n'abanyarwanda ariyo mpamvu Imana igiye kwigaragaza nimuzatungurwa n'uburyo Imana izajya yigaragaza uko bukeye nuko bwije ivuga ibintu bikomeye bigasohora ikavuga iby'amahoro ikavuga iby'uburwayi n'iby'impfu kandi byose mukabona bigenda bisohora. Nongera nsubiremo itangaza Imana yamaye yarambwiye ngo umuntu wese witwa ko ari umusitari nasenga amasengesho y'iminsi 3 yashaka tukayasengana atashaka Imana irabashaka yaravuze ngo nimwemera mukumvira murarushaho kurya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya. Reka dusenga Imana kandi dukomeje ibihe byo gusenga mbashimira kuba mwadusanze kuri uyu musozi ni iby'igiciro muvandimwe ura kugira ngo uturuke aho uturuka nta tike naguhaye utanamvugishije ukavuga ngo reka njye gushaka Ezekiel gusa ugasanga turi kwisengera gutya ni ibigaragaza ibimenyetso n'imbaraga zo kwamamara k'ubutumwa bwiza. Hari abantu babibona bicano ku mbuga nkoranyambaga bakagira ngo ni ugutwika. Oya Bibiliya yaravuze ngo ubutumwa bwiza buzakwira isi yose. Mu gukwira isi yose rero no guca no ku mbuga nkoranyambaga. Hari ibyo Yesaya yagiye yerekwa akerekwa ngo indege ibintu by'ibisiga biri kujyana ubutumwa nizo za starite nibyo biki nizo za wireless nizo za internet n'aya matelefoni tuba tubireberaho ni ayo mamashini ndetse ni kwakurira indege k'abakozi b'Imana batandukanye kandi umukozi w'Imana azajya kurira indege ariko mwamuboneye kuri izi mbuga nkoranyambaga mugira ishyaka n'umwete byo kumushaka. Data mu izina rya Yesu haleluya uracyari ya Mana ivuga bikaba kandi urera ugakiranuka uri data wa twese mwiza uri igiti cy'inganzamarumbu uri isambu itarumba
uri ubwugamo bw'umugaru kubera ko ari wowe Imana. Sengeye buri muntu wese wari ukurikiye iki kiganiro cye kumubera umuvumo, ahubwo kimubera umugisha mu izina rya Yesu Kristo, kubera ko uri Uwiteka Imana ishobora byose. Sengeye umwene data uri hano, niwe wenyine wamuhindura amateka kandi ukamuha ubushobozi bw'itike yo gusubira kujya kureba umuryango ndetse no kumenya uburyo amakuru ye yatangaza. Urakoze Uwiteka, urakoze Nyiringabo Imana. Bana na buri muntu wese ukurikira Irembo Ryera TV mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga n'ubutware bwisumba byose haba ari bwo bugaragara kandi umuriri w'Umwuka Wera abari ubana natwe muri byose. Abarwayi nibakire, abafite ibibazo nibasubizwe, kandi buri muntu wese ufitanye isano no kuma icyifuzo ndakizamuye ndi kuri uyu musozi kugira ngo gusenga kwanjye kukugereho, ngushimira yuko hari ijwi wantangarije yuko mwene data Yago umukuye ku gisasiro kandi ukabumukijije. Urakoze ngo komeza kubana natwe, komeze kutwigaragariza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mbisabye nizeye, amen.